Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese, igihugu cyose uherereyemo, shalom. Shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom mu mubiri wawe, shalom aho ngaho waraye, igihugu cyose urimo, ndakubwiye ngo hobe hobe shalom. Karibu dusenge, uri kumwe nanjye, Mame Benezeri. Ingabo zijya gutabara, ingabo zijya gutabara, Imana y'amahoro, Imana y'amahoro, Imana y'amahoro, Imana y'amahoro, Imana y'amahoro, Imana y'amahoro. Ingabo zijya gutabara, ingabo zijya gutabara, Imana y'amahoro, Imana y'amahoro, Imana y'amahoro, Imana y'amahoro, Imana y'amahoro, Imana y'amahoro. Reka dusome ibyanditswe turi busengeremo uyu munsi. Dufite Yesaya 66, Yesaya 66 umurongo wa 9, haravuga ngo: "Mbese nzatuma batwita, ne gutuma babyara? Nibyo Uwiteka abaza. Ko ari njye utuma babyara, nabaza ibinda? Nibyo Imana yawe ibaza." Amen. Ubwo wabyumvishe ko uyu munsi muri bya byifuzo dufite Umwuka Wera yazanye, icyifuzo kigezweho ni ugusengera abadamu batwite n'abantu bifuza urubyaro, abantu batarabyara. Ntabwo tubita ingumba kuko baba bafite amasezerano, bafite ibyiringiro, baba bategereje, bari mu gihe cyo gutegereza. Ingumba n'itarabyaye, ubwo nyine bikarangira, ariko bo bafite ibyiringiro. Ni ukuvuga ngo tubita abadamu bategereje urubyaro. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Nabo turabasengera uyu munsi. Mwuka Wera yaravuze ngo dusengere abadamu batwite, hanyuma kandi dusengere n'abantu bategereje kuzabyara, bategereje gutwita, bategereje ko inda zabo nazo Uwiteka aremeramo abana. Mu mazina y'Imana habamo izina Imana ikunda, cyangwa se Imana ry'Imana, Elohimu. Elohimu, Imana irema. Iryo ni izina ry'Imana, Imana ihagararamo ikarema mu nda z'abamama, mu nda zacu, Imana ikaremeramo abana. Umwami ashimwe. Rero Elohimu, Imana irema, iyo izi ikarema ibintu, ibitariho bikabaho, inzira zikaboneka, ikaremera n'abana mu nda z'abamama. Umwami abihimbarizwe. Uyu munsi rero turasengera abadamu batwite, ab'Imana yamaze guhereza abana bakiri mu nda. Iki gihe ni igihe cyo gusenga. Iki cyifuzo si ubwa mbere Umwuka Wera kiduhaye, kuko twebwe no mu cyumba cy'amasengesho iwacu dukunda gusengera abadamu batwite. Iki gihe, muri iki gihe, niba ubazi, ubabwire bisengere, bajye bafata ku nda, bisengere, bature ibyiza ku bana babo, bagire ibyo banze, bagire ibyo bavuguruje mu izina rya Yesu Kirisito, kubera ko mu kirere cy'umwuka harimo intambara, cyangwa se hariho umwuka uri kurwanya abana bakiri mu nda. Mbese esprit ikuramo amada iriho cyane, ariko rero yaraneshejwe igorogota. Pfukama, amaraso ya Yesu yitwikirize, uzabyara amahoro. Amen. Kubera Yesu, hareruya. Ngo mbese nzatuma, mu Yesaya 66:9, ngo mbese nzatuma batwita, niwe gutuma babyara? Nibyo Uwiteka Imana abaza. Ko ari njyewe utuma babyara, naziba inda? Hareruya. N'abaziba inda, kandi njyewe utuma babyara, n'abaziba inda? Nibyo Imana yawe ibaza. Babyeyi mutegereje, mufite amasezerano, murindiriye gutwita, murindiriye kubyara, Imana niyo ishobora byose. Ngo nibyo Imana yawe ibaza: yatuma utwita, nituma ubyara? Ese yakuziba inda? Hari nta nyungu ibifitemo kukwima umwana, nta nyungu ibifitemo ngo ubyare umwana upfuye, nta nyungu Imana ibifitemo. Mukundwa, haguruka usenge, fungura umunwa usenge, itwikiriza amaraso ya Yesu, isiga amaraso ya Yesu, ambara izina rya Yesu. Turaryambara, turaryambara, Satani agahunga, turaryambara, abadayimoni bagahunga, turaryambara, ibyatwirukankanaga n'abatwirukankanaga bagahunga, bakava mu buzima bwacu burundu, ubutazongera kwibukwa. Amen. Reka nsome irindi jambo riri Zaburi 127, umurongo wa 3 kugera ku wa 5. Haravuga ngo: "Dore abana ni umwandu uturuka ku Witeka, imbuto z'inda nizo ngororano atanga. Nk'uko imyambi yo mu ntoki z'intwari iri, niko abana bo mu busore bamera. Hahirwa ufite ikirimba kibuzuye, abameze batyo ntibazakorwa n'isoni uko bazavuganira n'abanzi babo mu marembo." Umwami ashimwe, Umwami ahabwa icyubahiro. Dore abana ni umwandu uturuka ku Witeka. Nta wundi waguha umwana, nta wundi waguha kubyara, nta wundi waguha urubyaro, nta wundi. Yewe umva, ni Imana yonyine izi ikaremera abana mu nda. Elohim, Imana irema. Ngo dore abana ni umwandu uturuka ku Witeka. Uwiteka wenyine umuhanga amaso, umwizere, azagutabara guha urubyaro. Kuko uyu munsi turasengera abadamu batwite, bamaze gutwita, turasengera abo bana bakiri mu nda, namwe tubasengera amagara yanyu abe mazima, mubashe iki gihe cyo gutwita kibabere igihe cyiza, kandi muzabyare amahoro, kandi nabo bana mubyaye bagire umugisha, ntihagire ikizabakurikirana. Ibyo mwaciyemo ntibizace abana banyu ntibazabicemo, ibyababayeho bibi ntibizabe ku bana banyu. Mubatwikirize amaraso ya Yesu, mubaheshe umugisha, mujye mwibuka kwatura abo bana ho umugisha. Ikindi, abadamu namwe mukirindiriye urubyaro, Imana niyo itanga urubyaro. Izere Yesu, izere Imana, izaremera mu nda yawe abana. Uyibwire umwana ushaka, ubwire Imana niba ushaka abakobwa, niba ushaka impanga, niba ushaka ibyo ushaka, ubibwire Imana. Imana ni papa, turayisaba, hanyuma yo nk'umubyeyi ikareba igikwiye, ariko turayisaba. Kandi Imana icyo twanze nayo iba icyanze, kuko ucyifuza rero irakiguha. Imana iratwumva. Nawe utakwima umwana wawe ikintu, niko Imana itakitwima iyo kidufitiye umumaro, iyo ubona nta kibazo. Kandi nta kibazo kubyara abana, nta kibazo, ni umugisha. Nk'uko imyambi yo mu ntoki iri y'intwari iri, niko abana bo mu busore bamera. Kandi mwa bantu murindiriye urubyaro, mujye mubwira Imana ko imyaka y'umuntu ibaze, Imana ibahe urubyaro mugifite imbaraga zo kubakorera, zo kuzakorera abo bana, zo kubaheka, zo kubarera, mbese mugifite imbaraga. Nibyo Sara yabyaye ashaje, ariko se ubabyaye kare waba iki? Wabibwiye Imana. Iyi imyaka y'umuntu irabaze. Yego, wahirwa ikirimba kibuzuye. Haleluya, Imana ishimwe. Niba hari ikintu nanga, ubugumba. Umudayimoni w'ubugumba ni ikigeragezo kibi cyane, ntawe nabyifuriza, nagiciyemo, ndabizi, ndabizi uko bibabaza, ndabizi uko bigora. Imana yo mu ijuru ibagirira ubuntu. Hanyuma Zaburi 113, umurongo wa 9, aho tugiye kwizerera ku bantu bategereje kuzabyara, gutwita. Bo ntibaratwita, bategereje gutwita. Uwari ingumba mu nzu ye amuha kuyibamo yishimye, ari nyina w'abahungu. Hareruya! Ndagira ngo ugire ijambo ryize, ubwire Imana ngo: "Mana, ni wowe utanga ibyishimo byo kubyara, ni wowe utanga abana b'abahungu n'abana b'abakobwa." Ahangaha niho tugiye kwizera ngo uwari ingumba, hareruya, Imana iguhindurire, Imana iguhindurire amateka, Imana iguhindurire amasezerano yawe y'urubyaro, Imana yasohoze mu izina rya Yesu Kirisito wazutse. Hareruya, hareruya! Uwari ingumba Imana imuha kuhaba mu nzu ye, ari nyina w'abakobwa, irindi ari nyina w'abahungu. Irindi jambo turi busome ni hano Itangiriro 25, umurongo wa 21. Itangiriro 25, umurongo wa 21, aravuga ngo: "Isaka yingingira umugore we Uwiteka, kuko yari ingumba. Uwiteka yemera kwinginga kwe, Rebeka umugore we asama inda." Reba, Isaka nawe yahuye n'ubugumba, yahuye n'ikibazo cyo kutabyara, hanyuma ajya kwinginga Uwiteka. Niba Isaka yaringingiye umugore we Rebeka, natwe tugiye kubingingira. Hareruya, hareruya! Imana igira ikibaremeye, Imana igira ikiremye muri izo nda, Imana igira ikikoze. Hareruya! Niba hari igihe babitwaza ngo abagore nibo ngumba, ngo ibiki n'ibiki, n'umugabo yaba afite ikibazo cyo kutabyara. Niba umugabo wawe uzi ko hari ikibazo, n'abagabo turabasengera, n'abagore mwese mu gushyira hamwe. Ikindi kandi mukajya no gukora akazi, ntitubasengere gusa ngo mwebwe ntimuhagire icyo mukoze. Mugomba namwe kugira icyo mubikozeho, kuko Imana ihuza abantu babiri bakabyara umuntu. Amen. Ntabwo dusenga gusa, ahubwo namwe dusengeye mujya gukora akazi kajyane nabyo. Mu isi y'umwuka tuba twasenze, mu isi y'umubiri namwe mukagira icyo mukoze. Amen. Niba ari uburwayi mukivuza, niba ari iki ibijyanye no mu isi y'umubiri mukabikemura, mugakora akazi. Amen. Imana ishimwe! Uwiteka yemera kwinginga kwe, Rebeka umugore we asama inda. Hareruya, hareruya! Reka twinginge Imana aba bana yaremeye muri izi nda, aba Imana ibarinde, Imana ibagirire neza. Hanyuma kandi n'aba nabo bakirindiriye, Imana yo mu ijuru, niba Isaka yaringingiye umugore we Rebeka, natwe reka tubingingire. Ndafashijwe. Adonai Elohim Shama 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 Adonai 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 Shama Adonai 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 Shama. Uri Adonai, uri Elohimu. Haleluya! Elohimu, uri Elishadayi. Elohimu, Imana irema, Elishadayi ishobora byose, Adonayi Imana nzima, Imana y'ukuri, Imana yera, Imana iriho, Imana itandukanye n'izindi mana, Imana ititiranya amazina, Imana y'ububasha bwose, turagushimiye. Imana yavuze ngo tubeho, turiho. Imana itwongereye kurama mu isi y'ababaho, turagushimiye. Turashyira hejuru izina ryawe ryera, turashyira hejuru icyubahiro cyawe, turashyira hejuru gukomera kwawe, turashyira hejuru amaboko yawe arema, turashyira hejuru Umwami izina ryawe ry'ububasha, Elishadayi, turagushyira hejuru. Ni wowe Mwami, ni wowe ushobora byose, n'ibyo ugomba no kutabyara. Haleluya, urabishoboye. Yesu, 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 turagushimiye. Mwuka Wera w'Imana, ni wowe urema. Oh, marayika yabwiye Mariya ngo Mwuka Wera azakuzaho, imbaraga zisumba byose zizakubundikira. Nk'uko rero bavuze ngo tubeho, turagushimiye, wowe urema, wowe uca inzira, turagushimiye uhindura ibintu. Yesu, turagushimiye amaraso yawe, turagushimiye imbabazi z'Igorogota, turagushimiye urukundo utugirira. Haleluya, turagushimiye. Turasenze nonaha, cyubahiro kibi cyawe, izina ryawe niryubahwe. Turasenze tugushima, turagushyira hejuru. Yesu Kirisito, amaraso yawe turayiyuhagije, duhanaguraho icyasha cyose, duhanaguraho icyaha cyose, icyari kitubaruriyeho. Yesu, Yesu, icyari kituriho gihanagurwe n'amaraso yawe, Yesu. Tube bashya, tube bashya mu izina rya Yesu. Ingaruka z'ibyaha zari zituriho, imivumo y'ibyaha, ibihano by'ibyaha bihanagurwa n'amaraso yawe. Twozwe, Mwami, dutunganywe, tugirirwe neza nawe, Mwami. Haleluya, haleluya. Mwuka Wera w'Imana ganza, Mwuka Wera w'Imana umufasha, Mwuka Wera w'Imana urema, Mwuka Wera ushoboye, Mwuka Wera, Mwuka Wera ukora imirimo igaragara n'itagaragara, nyemerera uganze, ganza aha hantu, ganza uyu mwanya, kora mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, kora, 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 kora. Turasenze nk'abana waremye, wowe utanga gutwita, nawe utanga kubyara. Haleluya! Wowe wazibuye izina, wowe wagiye ushyiramo abana muri izina, rema, rema, rema ingingo zizima. Icyari kibuze kuri aba bantu cyuzuze, abana b'umugisha, abana beza, abana bazima. Dusengeye aba bana bari mu nda, abana watanze, Mana, turabasengeye. Ndabogesha amaraso ya Yesu, ndabasukaho amaraso ya Yesu muri izi nda, babe amahoro, barindwe, babe bazima mu izina rya Yesu. Abadamu batwite turabasengeye, turabasengeye mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Abadamu batwite turabasengeye mu mbaraga z'amaraso yawe, Mwami. Abadamu bagira ubuzima, abadamu bagubwe neza, tubasengeye amagara mazima mu izina rya Yesu, bagirirwe neza nawe, Mwami. Imbaraga z'Umwuka Wera zibabundikire, zibabeho mu izina rya Yesu. Yesu aha imbaraga mu mubiri, amavitamine za poroteyine wuzuze. Kandi Mwami, dusenge igihe cyabo cyo kubyara mu izina rya Yesu. Imiti, ibyo bazakoresha byose, abaganga bazababyaza, buri kintu cyose tukinitse mu maraso ya Yesu, mu izina rya Yesu. Ibitava ku Mana nibiveho, ibihiga ababyeyi bari ku maseta biveho, ibihiga ababyeyi bari kubyara biveho mu izina rya Yesu. Buri mubyeyi wese turamusengeye utwite, muhe amahoro, muhe umunezero, muhe ibyishimo, muhe imbaraga mu mubiri, muhe imbaraga z'umutima, muhe ubwenge, mubashishe, Mwami, mu izina rya Yesu. Abana, Mwami, turabashinganishe ngo barindwe mu icyo babavuzeho gisohozwe, icyo bagambira bahari icyo kiba, ibitari ibyawe biveho mu izina rya Yesu. Haleluya! Turasenze, Mwami, abadamu batarabyara bategereje imbabazi zawe, bategereje kurema kwawe, bategereje amaboko yawe, bategereje ibitangaza byawe, bategereje imirimo yawe, barakwizeye, Mwami. Natwe turabateruye uyu mwanya muri iki gitondo. Badamu batabyara turabakuzaniye mu izina rya Yesu. Baha abana, Mwami, rema muri izi nda, rema, Yesu. Aha abagabo, Yesu, turabasengeye, aha abadamu turabasengeye, tanga umugisha w'urubyaro, urekure, Papa. Mu isi y'umwuka urimo bafite amasezerano n'ibyo bavuzeho, reka ubisohoze, Mwami, kuko wowe Isaka yingingiye Rebeka, natwe turabingingiye ngo wumve kwinginga kwa Isaka, utwumve, Yesu, utwumve, batabare. We wagire neza Rebeka, tabara, Yesu, tanga gutwita. Turabasengeye, tanga gutwita, ngo nuko umugore barasama inda. Natwe turasenze ngo abadamu batwite, abadamu abifuza abana bagarukeho, ababyaye bikanga batabare, abatwita zikavamo batabare, abatarigeze batwita na rimwe, ca uwo mugozi, ca iminyururu, ca inzingo n'ibindi byose, vura indwara zari zibariho mu izina rya Yesu. Igihe cyawe, Yesu, gisohoze kuri bo. Rema muri izi nda, rema, Yesu, hindura page, Mwami. Abadamu bamara umubabaro, abagabo bamara umubabaro, banezeze, Mwami, ongera utanga ibyishimo muri izi ngo, ongera, Yesu, suka imbabazi zawe, suka imbabazi zawe, suka ubuntu, ubuntu burema, ubuntu burema nibubasukirwe, ubuntu burema nibabwakire muri izi nda, ubuntu burema buremere mwabana, ubuntu burema buremere mwabana, Mwami. Haleluya, haleluya! Impamvu yose yatumaga aba bana batajya muri izi nda niveho, impamvu yose yatsikamiraga izi nda iveho mu izina rya Yesu. Amaraso Yesu ndayogesha muri izi nda, amaraso Yesu ndayogesha muri za utérus, muri za trompe, amaraso Yesu ndayogesha buri kintu cyose gikenewe kugira ngo aba bana bajye muri izi nda mu izina rya Yesu. Bireme, Yesu, biremeke mu izina rya Yesu, kubw'icyubahiro cyawe n'ubuntu bwawe. Urakoze, Mwami, ndagushima Imana kubikoze. Turakiriye uyu munsi, uganze, Mwami. Natwe Rohimu, uturemere, uturemere, Mwami, uturemere. Erega ntabwo urema abana gusa, urema ibitariho bikabaho, urema umwuka wo kurema. Rema mu bugingo bwacu, rema, Yesu, rema ibitariho bibeho, rema bya bindi twari dutegereje biremeke, rema izindi nzira nshya, rema, Papa, rema, rema, rema mu buzima bwacu, Mwami. Amaboko yawe akomeye. Uturengere, uturinde mu nzira zacu zose. Uyu munsi turawugutuye, uyu munsi turambitse mu biganza byawe. Uganze Mwami, aho turi bujye hose, ibyo turi bukore byose, ubane na buri wese. Wumve gusenga kwacu uyu munsi, buri wese uko duteruye dusenga, wumve gusenga kw'abera, uduha umugisha, uturinde, uturebe neza, utugirire neza. Umva gusenga kwa buri wese Mwami. Haleluya, haleluya. Uturemere Elohim, Imana irema. Aho niho duhagaze, aho niho twizereye. Uri Imana irema bikemera, uri Imana irinda, uri Imana ibyo watangiye no kubikora uzabikora. We Arufa na Omega, Arufa we utangize ibyiza mu buzima bwacu, kandi ni nawe ubisoza. Haleluya, urakoze Yesu. Uyu munsi uduhaye Arufa na Omega, dutangirane nawe kandi tuwusozanye nawe Mwami. Urakoze Mwami, utubashishe dusohoze umugambi wawe icyo waturemeye, dusohoze umugambi wawe w'uyu munsi, kandi ubuntu watugeneye turabwakiriye, turabwakiriye. Tuba amahoro, turinde mu nzira zacu zose, tugenda tugaruka. Amaraso Yesu turayipfukishije, turayitwikirije, turayisize. Ikimenyetso cy'amaraso Yesu kitubeho aho tujya hose. Urakoze Yesu, twakiriye imbabazi zawe n'ineza yawe. Haleluya, haleluya, amen, amen. Uwiteka uha umugisha izi nda z'ababyeyi barindiriye kubaha gutwita. Uwiteka ubaha amahoro, mbatuyeho umugisha. Uwiteka ubarebe neza, ubagirire neza, uremere mu nda z'aba bana. Haleluya, haleluya. Tuzumva amashimwe y'imirimo yawe no gukomera kwawe. Amen, amen. Shalom, shalom. Nawe ushaka ko hari icyo Uwiteka kuremere, Elohim Imana irema ikuremere mu nzira zawe zose. Umunsi mwiza.